Imana ishimwe, ndabaramukije aho muri hatandukanye. Uyu ni umunsi mwiza Imana kandi duhaye kugira ngo twongere twishimiremo Kirisito ahabwe icyubahiro. Uyu ni umunsi wacu wo kuwa gatanu, ni umunsi wa 213 wa Commanding Your Day. Imana ishimwe. Uyu munsi turasoma muri Zaburi. Zaburi ni ibice 36, umurongo wa 10 kugeza ku wa 12. Haravuga ngo: "Kuko aho uri ariho hari isoko y'ubugingo, mu mucyo wawe niho tuzabonera umucyo. Ujye ukomeza kugirira imbabazi abakuzi no kwereka abafite imitima itunganye gukiranuka kwawe." Umurongo wa 12 akavuga ngo: "Ikirenge cy'ubwibone cyekunzaho, ukuboko kw'abanyabyaha kwe kunyimura." Amen, haleluya. Iyi niyo Commanding Your Day dusenyeraho cyane, iryo jambo turi busenyereho. Bibiliya yambwiye ngo kuko aho uri ariho hari isoko y'ubugingo. Haleluya. Imana niyo ifite isoko y'ubugingo ku buzima bwawe, kandi umucyo wayo niwe utubera umucyo kandi ukatumurikira. Haleluya. Ubwire Imana muri kino gitondo ngo: "Mana, uri isoko y'ubugingo bwanjye." Ubwire Imana muri kino gitondo ngo: "Mana, niwe mucyo wanjye, kuko aho uri ndabizi ko hahora umucyo." Haleluya. Nta mwijima uhagaragara, nta na kimwe kibi kihagaragara, kubera yuko turi kumwe n'Uwiteka. Haleluya, Imana ishimwe. Ubwire Imana ngo: "Mana, ujye ukomeza kugirira imbabazi abakuzi no kwereka abafite imitima itunganye gukiranuka kwawe." Haleluya. Bwira Imana ngo: "Mana, muri kino gitondo cyo kuwa gatanu, jya ukomeza kugirira imbabazi abakuzi, oh haleluya, no kubereka abafite imitima itunganye gukiranuka kwawe." Ubwira Imana ngo: "Mana, hanyuma ikirenge cyanjye, oh haleluya, cye gufatwa n'ubwibone, kugira ngo data gitare gikomeye kijye mu bidakwiriye, ukuboko kw'abanyabyaha kwe kunyimura." Iryo ni ryo sengesho ryawe muri kino gitondo, kuko uri Imana y'umucyo, kuko ari wowe uri Imana ikorera mu mucyo, kuko ari wowe Mana, aho uri hari isoko y'ubugingo. Haleluya. Mwami Imana yanjye, uyu muntu arabyutse mu gitondo, cyangwa se umuvandimwe arabyutse mu gitondo, agiye mu kazi kiwe, agiye muri shuguri ziwe. Uyu munsi wo kuwa gatanu arifuza imbaraga zawe, arifuza gukomorerwa nawe, arifuza ko akorwaho nawe. Reka umucire inzira, reka ubane nawe, reka ibimugoye bibashe gukurwaho, reka Mwami Imana yanjye ibimuhagurukiye bikubitwe hasi. Uyu mwanya turifuza kugira neza kwawe, uyu mwanya turifuza agakiza kawe, turahamagara imbaraga zawe. Mwakirize umucyo wawe, mwakirize umucyo w'isanzure ryawe, reka abone kugira neza kwawe, reka imbabazi zawe zibane nawe. Haleluya. Rebashanda bakori barabakori abazana. Tubyuka muri kino gitondo, wa Mana we, reka ibiduhagurukiye bitsindwe, reka gitare gikomeye muri wowe, kuko ariho hari ubugingo. Data, gitare gikomeye, ibihagurukiye ubugingo bwacu bitsindwe. Reka umwijima uburyo bwose, wo mu bitekerezo, wo mu buryo data bw'umwuka, bitsindwe, tubona agakiza kawe, tubona imbabazi zawe. Harabarabakayanabakoriyabazano. Mu izina rya Yesu, ikirenge cyacu tugisize mu biganza byawe. Reka inzira ryacu ziyoborwe nawe, reka gitare gikomeye agakiza kawe kayoborwe nawe. Uyu munsi wa gatanu tukubone kandi tukwizeye muri byose, mu izina rya Yesu, amen. Umunsi wawe urarinzwe, Uwiteka Imana iri kumwe nawe. Ngaho shima, ngaho nezerwa. Mu izina rya Yesu tubisabye kandi tubyizeye, amen.